Genda vuba. Boss, ubindebere batabijya. Ngeze ni umupagasi we wanyu. Ubindebere. Genda. Uyu mwana w'imbwa inzara yanyishe, abyukiye ku gikoma ntiwareba ngo ye byaba cyaki agira ngo sinduhaha, wabyukiye ku gikoma nuko aho n'ibikozi bibyibuha buri kanya koko. Ibi ngubu nibyo cyari cyaraje ngo kirabyukira. Bonzo ndeba rurajya kugaruka. Ahubwo ikibiriti rwagiye kugura ntabwo rurazi aho kiri. Sawa kabisa. Uyu munsi chat yambihiye ngo ama network ni ikibazo, ariko nawe wabura ntawe byose ngo kuno. Kumuwe kuri kwigira nabi kandi ari njye urakunwa. Umukozi wambaye rinete na bosi nta n'izo afite. Aha gahunda si mafe. Come on. Oh. Haracyari kare, ngomba njye ntagomba kuntegeka. Nubwo ari bosi sagize ngomba kuntegeka. Ntagomba kuntegeka. Ariko sha ni ukubyuka uri kurya gusa. Oya. Akazi ni ukubyuka uri kurya. Boss, ntabwo ndi kurya, ndi kunywa. Ngo uri kugira ute? Ndi kunywa gusa. Igikoma si ndi kunywa. Ngo ntabwo uri kurya. Boss, wenda ushobora kutayikundira neza kuko nambaye rinete, ariko reka nze murebe. Ndi kunywa rwose. No si igikoma. None se iri rindazi ryo ra? Iri kutari kunywa, aya ndi kugira ngo kutari kurya, ukabura ndifate rishe mu gikoma riyongeremo. Nuko se none nuni riyongera muri butariye. Si boss wa si ukunywa boss koko nyine ruraba ryayongeyemo. Ubwo uri kunywa ntabwo uri kurya. Ndi kunywa rwose. Akoroka aho ngaho se nyine ujye kugura ikibiriti uzucana imbabura. Si boss ntabimaze. Genda ujye kugura ikibiriti. Bose igikoma nisiga hano. Yego se genda. Ndenga ujye kugura ikibiriti uzucana. Boss nose. Se genda. Genda vuba. Boss, ubindebere batabijya. Ngeze ni umupagasi we wanyu. Ubindebere. Genda. Uyu mwana w'imbwa inzara yanyishe, abyukiye ku gikoma ntiwareba ngo ye byaba cyaki agira ngo sinduhaha, wabyukiye ku gikoma nuko aho n'ibikozi bibyibuha buri kanya koko. Ibi ngubu nibyo cyari cyaraje ngo kirabyukira. Bonzo ndeba rurajya kugaruka. Ahubwo ikibiriti rwagiye kugura ntabwo rurazi aho kiri. Sawa kabisa. Yona. Nawe ari kuntesha umutwe birajyanye kubyuka hamwe igikoma se n'umukati cyangwa ntikiburiti iki kibuti bashyize kwa kara ubutanumye ikibuti kwa rujayanga naho nasanze kitari kwakekeka nicereye ko kiraka sasa rero kiburitiwe nunsuzugura sinda gucana amasaha ntabwo yari guteka telefone aho uryamye hasi 1 2 3 papa uzi ko cya cyitubaga baduhenze bujya yo bobo ndebera ngenda ndarekama ntabwo wampa ikibuti kigiye kwaka. Barangusha ikibuti kiteye kwaka kuko azi ngo ndatekesha iki ni handi boss araza agasanga yambwiye ngo nincane amazi cyangwa nteke igikoma cyangwa se mutekere ibyo agasanga ntabyo byashya kandenganya. Uratse ebyiri aya original mbwa ntaragutangira ubusa rwose dore shaka mafene rwose. Nenje watuma ikiburiti nkabanza nayitestinga ko kiri kwaka so kandi kugize nabi hawe wa mwambe we abandi si wowe uri se kutari kwaka mbwira hari wowe mbaza nawe ngahepfa urwa urageze sawa. Tewe harwa ubanza ndataha tu naba ndi mbwakazi ye amba siko nyimazemo ko nta kibazo bose yampaye ijana siningura cya veni kimwe urandega ndeze ntakunyuka dore ko utangiye kunsakuriza akimeze kirareba mbese nanjye urandeba uma nambaye rinete nta kibazo ariko wandega ndakumena umutwe wamyambiwe none ndagutesha insanzu urimo uzi kwaka tureka nkujyane hubwo ntago nagura ikiburiti ntabanje kureba ko imyambaro mizima reka nkujyane reka ngende tu. Aha, reka wenda yicana hakiri kare simbabura amakara ye ndakwizera wakiburiti wowe ntabwo wantenguha kibite ko byegenze ukunda ko watse kare bigenze bite kandi bose atakunyishuza nawe ibyo nanga kandi nicyo mnafe nanjye kumukozi bagiye kunca mu ruganda rudoda iminwa ndabo bose nawe kundenganya rero ikibazo kiteye kwaka ariko mafi bose igihe nakubwira gucana imbabura uri gukora iki bose nawe nagomba mu hano hose nawe nagomba mu munwa yakagomba mu munwa se kagendaga ngenda kuzikwa nk'ikiburiti kubyumva ndashikiramba zara nkicanire nubu mafene kandi muzamara ko ni mafene ni mafene rero undi mwambi uracyuzuza imyambi wagiye ubuze rero ubu maraburiye ko wabwokeje ase bose ngaho rero ko aha cyari hari umukara wakakara umukara bukaka. Ubu se reba umwambi muzima ugira ubumara. None ubumara wabutwitse. Ariko ubwenge ubundi ugira buva he? Tumva ko wowe. Icyo numva se ni original, ni pirate. None se ikibiriti cyose wagiye ufata imyambi yose urayirasagura. Ndebera nta mwambi n'umwe usigaye. Ubwo urumva? Ndi wabindenganyiza se bose. None se wabirenganyiza. Abadembwa kazi rwose. Icyo kibuti ni pirate. Wambaye ngo urana umukiriya wangu reka tujye kugurayo. None se nyine yabiguhaye birashe, reba ko umwambi utarashe. Nusi umwambi rero sisa kumukasika kandi kasa. None se ni kubera iki kabaye gutya? Nindi kugatesinga ndebe ko karatsa karaka mu nzira nano kakaka mu mbabura. None se nyine uri kubona ikibiriti cyose, ubwo tuvuga ko ikibiriti cyose wakirashura kimwe. Oya bose na rose. Mvi mbere komeza ugiye ugende genda mu byo warukiyemo. Se bose kicucu gusa. Bose. None se uko nuzanje ntayihari. Inyise. Reba imukati igikoma ntabihari. Kuri igicucu. Nose aya boss no wari yakoze ngo gengire inda nka. Hana kumureba. Gira inda nka. Hana boss kumugabo hana kuba. Uzajya usiga utanuye ibintu kumubaza yari yiye. Nose ntarega muvurira mu ntoki. Uzajya usiga utanuye ibintu ukoze reba n'amatotorwa wakoze ateye isaha. Boss nawe awe. Ubona ngo igikoma cyonyine gusa. Sa boss bikigiye nabo basigaye barafuta ukozi nabi ngiye unariza amashuri yanjye ngo nzaba umukozi wa boss mu kuko ibintu byiza. Wende igikoma n'umukati ncuye igikoma gusa. Sindi ibi nibi. Aha nabyo kanje kubemena. Ntabwo nje ntabwo gikoma. Ntabwo gikoma na mukati kandi naguze njyewe boss. Reka nikomeze nje mu gikari nyine.